photography. Yize videography cyangwa se arimo ariga videography na photography mu kigo Umuhuza Business and Training Center. Uyu munsi bigeze Bigeze kure nshobora kuba nafata amashusho na editinga. Aba bavandimwe rero twabahaye ikaze mu kigo Umuhuza, baraza baratangira bariga. Uyu munsi aho bageze bamaze kugera ku rwego rushimishije mu byerekeranye n'ibyo bakora umunsi ku wundi, kandi barakiga. Buriya kwiga no guhozaho, aba barakiga. Harimo abo nzarekirita mbinjize no gutangazamakuru muze, ariko ryo ntimwarikora buriya mwari cyatura waje kwiga. Iyo waje kwiga hari abarimu cyane. Buriya rero mwiga mu isomo ryitwa multimedia. Ikaze mu kiganiro Umuhuza Business Show ni kuri BTN TV. Buri munsi kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, kuwa gatanu, kuwa gatandatu no ku cyumweru saa 2 zuzuye neza kugera ku isaha ya saa 3 tuba turi mu kiganiro Umuhuza Business Show. Ni ikiganiro kiba kiri mu byiciro bitandukanye cyangwa se mu bice binyuranye. Buriya tuba twahereye ku bafatanyabikorwa bacu batandukanye bari hirya no hino bagerageza gukorana natwe kugira ngo ibintu bigende neza kurushaho. N'abafatanyabikorwa ba BTN TV, ariko nanone n'abafatanyabikorwa b'ikiganiro Umuhuza Business Show, n'abafatanyabikorwa b'ikigo Umuhuza Business and Training Center kibategurira iki kiganiro, ariko nanone n'abafatanyabikorwa mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Niyo mpamvu tubabibutsa tukaberekana serivisi batanga kugira ngo muzitabire, kubera ko izo serivisi bazitanga mu nyungu zacu twese turi abagenerwa bikorwa bizo serivisi. Kandi buriya umuntu wese uzaza akemura ibibazo, umuntu wese uzaza nk'ingirakamaro ku buzima bwawe, uzajya umwitabira. Niko bimeze. Nuko twe dukora hano, twe turanyaruka. Muvandimwe Mugabire urabura komeye cyane, bamwita Mugabire Emmanuel. Abajene muri iyi minsi barimo kwiga gukoresha ikoranabuhanga rigezweho. Uyu muvandimwe mubona hano n'umwarimu AI cyangwa se ikoranabuhanga rihangana cyangwa se ubwenge buhangana. Harimo ubwenge buteye ubwo ubwenge buhangana. Abantu baricaye bacura ubwenge. Urumva hari ukuntu uba ufite ubwenge runaka, nanjye nka mfite ubundi, n'undi akaba afite ubundi. Byose barabifasha bihuriza mu kintu kimwe bakita AI. AI irimo guca ibintu kuri ubu ngubu. So mu kigo Umuhuza Training Center dufite ishami rya multimedia riyobowe n'uyu mugabo Emmanuel Mugabire mubona turi kumwe nawe hano. Mu masomo twigisha rero harimo videography, harimo photography, harimo graphic design, harimo AI, harimo filmmaking, harimo itangazamakuru ariyo bita journalism, harimo social media management, ndetse harimo no kwesitara kamera z'umutekano. Buriya nazo ziza muri multimedia ko bigendana n'amakamera n'ubundi zitanga n'amakuru cyane. Zitanga n'amakuru. Buriya multimedia mu byumve neza, multimedia ni itangazamakuru rikomatanye. Buriya kamera z'umutekano zafata umujura, buriya icyo zikora zitanga amakuru. Hanyuma rero iri shami turabigisha tukarabaha stage kuri BTN. Uyu munsi hano muri studio mfite abanyeshuri, mu kanya turaza kubakira bari muri stage mu itangazamakuru, muri videography, muri photography, muri multimedia muri rusange. Turabafitemo hano, ariko n'urugero rw'abanyeshuri barimo kwiga, ntabwo ari bose. Hari abo dufite hano, mu kanya turaza kubuza kubakira. Ariko mbere yuko mbakira ndagira ngo nikaze umwarimu wabo cyangwa se ubayoboye muri rusange, Emmanuel Mugabire, atubwire by'umwihariko muri multimedia muraza kwiga iki, ubikigezweho ni igiki, murabikora mute, hanyuma mu kanya twakire n'abanyeshuri. Bwana Mugabire umwanya no wabo. Ndatangira mbabwira ko hari terimi nkunda kugenderaho, ndavuga ngo don't wait the perfect moment. Ntuzategereze igihe cyiza, ahubwo fata cyagiye urimo ukigire cyiza. Yego. Sibyo twe gutegereza ngo 2026 2027 witega iminsi, ntabwo uzi 2026 kizagusiga umeze. Don't wait the perfect moment. Ntutegereze igihe wibwira ko ari cyiza. Take the moment and make it perfect. Fata cyagiye ahubwo ukigire ko ari cyiza.
nibyo bintu turi kugendaho muri ino minsi rero witegereza igihe cyangwa ngo bari igihe ufite iminsi ufite kuko uko twiga twebwe ntabwo tugendera muri gahunda z'igihe tugira amasaha make cyane yo kwiga tugira n'amasaha abantu baba bavuye mu kazi bakaza bakiga ubwo ni mu gisata cya multimedia muri rusange hari abantu bagira ijambo ryitwa procrastination yego cyangwa se bagendera kuri system ya procrastination mu gifaransa ni procrastination ni ukuranzika ibyo wagombaga gukora uyu munsi ugatangira nzabikora iyo ni imwe mu nzira ikuganisha muri rwa rwobo rw'ubutindi n'ubukene budashira cyane niba ushaka gutera imbere ibyo ushoboye gukora none bikore wirindira ejo cyangwa ejo bundi tangira none muri multimedia rero tubafite amasomo atandukanye twaba tumaze kuyacamo ariko ni amasomo menshi muri rusange harimo isomo rya videography na filmmaking hakabamo photography igendana na graphic designer akajyamo icyitwa AI muri rusange AI ubushize nabasobanuye ahantu hose dushobora gukoresha AI muri photography muri graphic muri business mu bintu byinshi cyane umuntu akenera gukoresha ikoranabuhanga rihangana sibyo tukagira irindi somo rya SSTV camera installation ubwo ni igisate cyo kwestara zino kamera z'imitekano mu rugo cyangwa se ku makampani runaka aho ucururiza ukorera ushobora gushyiraho kamera y'umutekano ku buryo iyo ufite ya kamera yawe ibintu bikaba bimeze neza cyane cyane tukagiramo irindi somo twita computer skills bigendana no online service kwiga gukoresha ziriya serivisi z'irembo kwa apurayingira abantu ibintu runaka n'indi serivisi tugira ni isomo muri rusange kwiga gukoresha imashini ukamenya no gukoresha za serivisi z'irembo computer muri rusange ukabasha kwaccessinga za serivisi zose tuzi abantu cyane bakunze kuzita ngo online government service ziriya serivisi zose ukazijyana nazo dekarara iby'imisoro n'ibindi yego tukajyamo isomo ryerekeranye n'itangazamakuru iyo tujyanye n'itangazamakuru dushyiraho naho uzata gutangaza amakuru uzakora kuri televiziyo cyangwa uzajya kuri social media niyo mpamvu itangazamakuru igendana na social media management abiga itangazamakuru tubigisha no kwamamaza kuri ubu ngubu turi kumwe n'iyita AI kwesera kamera z'umutekano sinzi gukora filime n'ibindi byose bigendanye na multimedia ubwo turabwira abanyeshuri bari kwiga isomo rya multimedia mu mashuri bisanzwe bari bakeneye bakora massage bakeneye mwe kujya kwicara cyangwa mujye kuyobora mujye mu bintu bidafite umumaro mujye mu mayoga na bya byuma byarangije urubyiruko bw'iyi minsi ahubwo ni muze mwige muri cya gihe cy'ibyumweru bibiri nzi neza ko ubumenyi muzakura buzagera aho bageze ibyumweru bibiri birashoboka ko umuntu yaba amaze kugira ubumenyi mu byumweru bibiri urumva ubundi twiga mu gice cy'ukwezi yego ibyumweru bibiri dushobora kuvunagura tukavuga ngo iki cyumweru kimwe bigaga amasaha 2 tukabigerageza tukagira amasaha 3 none umuntu akaba yakomplete muri bya byumweru bibiri akaba yize ariko akazagaruka kugira ngo tumwe certificate twizeye neza akazagaruka mu kindi gihembwe gikurikiye kugira ngo tumusuzume neza habwe certificate y'ibintu abizi neza ko twebwe gahunda dufite ntabwo tugendera kwa ngo mu kwezi kumwe gusa umuntu yize ahubwo uriga ibintu ukabimenya ntabwo wiga ngo reka tubigenze dutya yego ducunguze uburyo umwete ngiye burya njya nkubita mbangura umubyeyi wese udukurikiye muri aka kanya yego namenye ko iyi minsi mikuru atari iyo yagenewe kwangiza umwana we iki kiruhuko ntabwo ari ikiyangirika ry'umwana wawe ahubwo iki kiruhuko ni gifasha kugira ngo umwana abashe kumenya umwuga uzunganira bwa bumenyi yiga mu mashuri bisanzwe turabigenza dute rero mubyeyi shaka amafaranga 50,000 siyo yego shaka amafaranga 50,000 namwe mwese mukeneye stage mu bintu bya multimedia shaka amafaranga 50,000 njyewe burya sinzi mba nshaka kuvugisha ukuri kandi nkakubita mbangura pani ibintu byo kujya kuzanira ugiye gushaka amafaranga 50,000 ijana ryihorere 200 yareke zana 50 uzane n'umwana wawe umwana ari buze kwiga ibigendanye n'ikoranabuhanga yego aramara iki gihe cy'ikiruhuko cyose ari occupation ye afite ibintu ahujye kandi bifite umumaro arimo kwiga arimo gutyaza ubwenge cyane umwana naramuka asoje ibyo byumweru bibiri bye adashobora kujya hariya ngo akorere 100 cyangwa 200 uzambaza umwira uti Abdul Karim ntuzasubire no kuri televiziyo ko waratubeshye kabisa umwana ashobora kuza akiga reka tugenda ku kintu kigendanye na graphic design yego graphic design ni gukora icyapa muri rusange ibyapa kwandika ku myenda gukora ama etiquette ama invitation gukora ikintu cyitwa promotion materials gukora bya bintu twifashisha twamamaza gukora za certificate gukora
ibintu nk'ibyo ubwo wari uzi ko umwana ashobora kuza kwiga graphic designer akiga kwandika ku myenda agasubira mu kigo akajya yishyura minerval agahita afata za uniforme isoko ryo mu kigo bakarifata njye nzajya mbandikiraho amasinye ndabashyiriraho ndabandikiraho amanimero ku ma uniforme cyakiraga akagifata ya minerval watangaga wowe uvunika nk'umubyeyi akajya yitangira ingero ndazifite tumaze imyaka 5 twigisha hari abana b'abanyeshuri nigishije none abana b'abanyeshuri baragenda bajya ku ishuri kandi ubwo n'abanyeshuri basanzwe ariko ibiraka ku ishuri barabitwara reka nkubwire ikiraka cya mbere abana bafashe kikantungura gufotora murabona ko mu kigo hakenerwa amafoto passport umwana hari ikigo kimwe nagiyeho ni Burasirazuba nsanga ari umwana wo mu Muhuza yaragiye ageze ku kigo abereka ko yize gufotora abizi baravuga ati none se wazajya ubidukorera hano ati ngewe ahubwo mu mpako kazi bahamagara umubyeyi we baramubwira bati umwana mugurire kamera amugurira kamera amaze kumugurira kamera ntabwo bayiha umwana ngo ayiriranwe oya kamera ibitse mu buyobozi bw'ikigo umwana wese ukeneye ifoto bahamagara wa muntu ubwo ni umushoramari bahamagara umushoramari akagenda agafotora yamara gufotora afite na kompiyuta ye akeditinga agatunganya amafoto ubundi akabahereza amafoto hari amafaranga umwana yiga afite amafaranga ari umushoramari cyane ibyo bintu mwabyumvise ngo hari amafaranga batwakaga ababaza cyane usanga ngo bazabakeneye gukora ikarita y'ishuri bakabaguciye igihumbi ngo cyo kwifotoza foto passport noneho bakagenda bagafata bakameramani bavugaga atansiyo ba kera waba ufotora ifoto ikaza itagaragara itagaragara neza ari muri atansiyo agatwara ya note y'igihumbi yose ifoto agufoto ukajya wirirwa bati umuntu singiye polisi ku gihumbi uyu munsi rero muri ibi biruhuko turafata abana tubigishe gufotora cyangwa se gukamera cyangwa gukora ibyapa cyangwa se gukora indirimbo n'ibindi hakoreshejwe n'ikoranabuhanga rya AI turabivangamo ntabwo niba ari videography turabifatanya na AI niba ari photography iragenda na AI niba ari graphic design tuyihuze na AI tugamije iki rero kugira ngo abana babashe kumenya iyo mvuga abana n'abanyeshuri babashe kumenya ibibabyarira umusaruro cyangwa se ibiha amafaranga vuba byihuse mubyeyi shaka 50,000 uze tuvugane uduhe umwana wawe ave ku ishuri azatangira amasomo azajya gusubira ku ishuri yaratangiye gukirigita amafaranga ntazongera kukurusha ugura inkweto ugura uniforme ugura bya bindi byose azajya abyigurira arija de poche ye azajya abayifite mu mutwe we ayigenda hari ababyeyi bamaze iminsi bashaka kugaragaza impungenge ibikoresho by'ikoranabuhanga birahenze ngibiki birahenze ubushize ndanga nabwo ngo telefone yonyine irahagije kuba wa mu videographer telefone irahagije kuba mu photographer telefone yonyine irahagije kuba wa mu graphic design kuba ufite ikintu bita smartphone yihereho yizavamo kamera ivemo amashini ivemo ibiki ufite smartphone gusa ewana so umubyeyi rero ntagire impungenge araza yigisha umwana we hanyuma narangiza amugurire smartphone za smartphone mwabarindaga ngo be kuzijyaho batangirika ahubwo baziraye smartphone zo kubaha amafaranga umwana adafite kamera yindi isanzwe ashobora kuba afite smartphone akayijyana ku kigo bakajya bayimubikira ifoto yose ikenewe umwana niwe uyituna yeve buriya yive ikintu abarimo gukora abarimo kugerageza gutunganya kugira ngo twese tugaragaremo abajene umeze neza imyuka niyo se mufite courage se ibintu ni salamu abanyeshuri mubona biga mu kigo Umuhuza Business and Training Center aba biga mu ishami rya multimedia bamaze iminsi itari myinshi ariko bamaze kumenyera cyane cyangwa se navuga ko bamaze kugira ubumenyi bumwe na bumwe bw'ingenzi turatangira wowe uvuga uradusuhuza muri make ndasuhuza cyane abantu bakurikiye Umuhuza Business Show witwa Elize dukorera imana Elize ubarimo gukorera imana yiga mu kigo Umuhuza kugira ngo akorere imana neza afite n'icyo atanga cyane muraho neza ikigo Umuhuza Business ubu ngubu turi mu kiganiro Umuhuza Business Show turi mu kiganiro Umuhuza Business Show bakwita nde Manishimwe Samuel bamwita Manishimwe Samuel aturuka mu ntara y'Amajyepfo ni muri Kamonyi siyo ya Mr Samplo muraho nitwa Ishimwe Tsiri nanjye niga mu Umuhuza Business Center wiga iki mu bijyanye na film making uyu muvandimwe yiga ibigendanye na film making harya mu rugo nagana ni dutaha mu karere ka Rubavu hari ahantu hitwa ngo ku kabari
aviramo ku kabari ndazi reka mwiriwe yewe nitwa Musabano Aritemo cyane ku izina riva kuri arts ubugeni. uyu ni umunyabugeni yageze mu bugeni amata byara amavuta ejo muzamubona iwanyu ari muri art ahagana he Imuhanga umuvandimwe n'umuhanga mu kahe gace murenge wa Kiyumba. Murenge wa Kiyumba hejuru buri house ari muri zandi zanya aho ndahazi cyane abaho twabasuhuje cyane umanutse na za Nyakabanda hepfo hano za Kibangu za Nyabinoni n'ahandi chef meze neza meze neza fresh. amazina nitwa Karenzi Slight. Mr Karenzi Slight. ubwo izina ry'akazi ni nakoresha muziki nyine mu producer nashaka kuba director. urimo uriga iki? Videography na photography. yize videography cyangwa se arimo ariga videography na photography mu kigo Umuhuza Business and Training Center. uyu munsi bigeze kure nshobora kuba nafata amashusho nakeditinga. aba bavandimwe rero twabahaye ikaze mu kigo Umuhuza baraza baratangira bariga uyu munsi aho bageze bamaze kugera ku rwego rushimishije mu byerekeranye n'ibyo bakora umunsi ku wundi kandi barakiga buriya kwiga no guhozaho aba barakiga harimo abo nzarekirita mbinjize no gutangazamakuru muze ariko ryo ntimwarikora buriya mwari cyatura waje kwiga hari abarimu buriya rero mwiga mu isomo ryitwa multimedia. Multimedia ni itangazamakuru rigeze gute rikomatanye hano muri kumwe n'abarimu banyu Mr Mugabire Emmanuel uyu rero niwe uhorana nabo umunsi ku wundi aba banyeshuri bamaze kugera ku ruhe rwego mu byo bakora abanyeshuri nkurikije uburyo biga nabo nabahanga mu byo bakora deja bafite umuhate baranabikunze cyane kuri no somo rya multimedia ni somo wiga urikunze ubikunze ubimenya cyane kurushaho nabo rero n'abantu babijemo babikunze ugeranyije yaba uri muri photography ubukano kanya dushobora kumutuma ahantu mu bukwe ngagenda ukavaringe buriya bukwe mu mafoto akazana amafoto akayafotora akaza akayeditinga agatanga projet imeze neza cyane abari muri graphic kano kanya nk'abantu mwe mukeneye ibintu icyo twita promotion material mwitabaza hano bajene muduhamagare nimero ni yindi n'ubundi bano bantu baze babakorere kuko ibintu bari kwiga ni naho bageze ni ntabwo amaje kugeraho ni ibintu byiza cyane mu kazi nkuko mubibona aba ni abajene bakiri bato turimo turarerera u Rwanda abangaba nizo mbaraga z'igihugu aba nibo bagomba kuzajya bakora bya birori bitandukanye hirya no hino bakabafasha kuryoshya ibirori tuba dufite abantu baturutse mu ntara zitandukanye hari abiga bacumbikiwe hakaba n'abandi biga bataha ntimugire impungenge zo kuvanga abana bacu bazaba he bazarya iki bazabaho bati disipurine y'abana bacu izaba imeze ite natwe turi ababyeyi turabakurikirana umunsi ku wundi kandi tuzi ko bizagenda neza abavandimwe mubona hano kambabwira akantu nkunze kubabwira mwebwe iyo turi kumwe mu kigo murabizi ariko ndagira ngo nkabwire n'abandi bajeni badukurikiye n'ababyeyi babo mwese mukumvireho umuntu wese urimo kwiga isomo iryo ari ryo ryose waba uri kwiga ugomba gukurikizaho kuba inyangamugayo muri bya bintu urimo discipline ukirinda akajagari ukirinda kujagarara mu byo urimo niba wize gufotora agomba kwirinda akajagari kugira ngo ejo atazajya gufotora agasanga ifoto yaragiye gufata yarangiye sinababwira ibyo bintu ugiye mu bukwe ugeze mu bukwe muzi ko hari igihe abageni bagera muri cya gihe cyo umwe agiye gusomya mugenzi we cyangwa se agiye kumwambika impeta iyo ujagaraye ufotora impeta byarangiye kandi ya foto barayikubaza rero hakenewe ifoto amwambika impeta urajagaraye ujya kuyifotora tayari impeta yagezemo ninde wayimwambitse yaje yambaye cyangwa bayimwambitse none ugomba kuba uri umuntu uri tayari igihe cy'ubukwe niba hari ubukwe mu murenge ni 8:00 ugomba kuba uri tayari ku buryo utahagera 9:00 muri make ugomba kuba uri umuntu ushoboye ariko nanone ushobotse ibintu bibiri aba bajene rero ni bimwe mu byo twitoza umunsi ku wundi ntabwo dukeneye baba fotografe bamwe bagafotozi batwicira ubukwe ntabwo dukeneye abantu ba videography ariko dutegereza mu bukwe bwacu ugasanga abantu barabindiriye dutegereje kuza gutangira ibirori ngo umukameramani twamubuze ngo ntago arahagera kumubwo yaraye mu nzoga mu byuma ibyuma barabizi
uzibeshya kujya mu byuma hano bikamukata bizamukata n'amatwi rero bikata ubwonko. Ntabwo ushobora kwiga umwuga ushaka kuzagukiza ngo hanyuma nurangiza ujye muri ibyo bintagazi byo kujya kukurangiriza ubuzima. Ibyo tubiganiraho umunsi ku wundi bano bavandimwe, ariko namwe mudukurikiye muri iki kiganiro nyamuneka ibyo bintu mubyumve, twige, tugire ubumenyi ngiro, ariko nanone tugire n'uburere, tugire umuco, tugire discipline, tugire imyitwarire mizima, kuko aribyo bizadufasha gutera imbere. Ibindi nuko hanyuma rero navuze ijambo namwe mwaryumvaga mwari muri studio. Navuze ngo 2026 ni umwaka wo kubaka ubukire bwawe cyangwa se umwaka wo kubaka ubukene bwawe. Bibiri byose biri imbere yanyu. Amahirwe nuko mwebwe mwatangiye kwiga cyangwa se muri mu musozo wo kwiga. ntambwe mbere barayitoye 2025 igiye kurangira mwe mumaze kwiga, mufite amasomo, mufite ubumenyi. Nubwo ni umusingi w'ubuzima bwanyu, ni gutangira gushyira mu bikorwa rero. Gutangira ababyeyi mudukurikiye muri aka kanya, by'umwihariko ababyeyi baba bacene, dufatanye nabo. Twe turafatanya namwe nk'ababyeyi, ariko tubashyigikire kugira ngo bagere hanze batangire bakore. Uwo mubona hano wize uri iwanyu, ifoto niye, video ni ugomba kuyifata, ibintu byose aho ngaho azabikore. Turafatanya namwe. Hanyuma aho bagiye, abo twigishije, iyo batangiye gushyira mu bikorwa ibyo twabigishije, turarambere mu kubaha support yo kubashyigikira, by'umwihariko mu kwamamaza ibikorwa byabo. Ureba ku kabari hariya biriya birori byose bihakorerwa, ndabizi abantu bararongora, abantu bararongorwa, abantu barapfa, ibyo bikorwa bitajya bishira. buriya reka mbabwira akantu, buriya kabone nubwo bamwe bababarira, haba hari umuntu ugomba kurya kubera ko hari uwapfuye. Ibyo murabizi mubizi. Umuntu yapfuye hakenewe amavideo kumuherekeza n'ibindi bitandukanye. Egura kamera yawe ujyeyo, nawe ubafashe kurira, ariko ufata amafaranga. Bavandimwe n'inshuti, uyu munsi wa none turi mu nzira yo gukorera iki? Amafaranga. Nitutayakorera yazaduhanya. Nitutayakorera yazaduhanya. Kuyakorera mvuga ntabwo ari ukuzarinda dupfa tuyakorera, tugomba gukora imisingi izadufasha kugira ngo amafaranga yacu nayo atangire kudukorera. Aba bajene bagiye kuza gushinga ama studio iwanyu. Aba bajene barazana ama smartphone bakoresheje AI, batangira gushyira mu bikorwa bashinga ama studio muri telefone ngendanwa. Mubaha akazi rero, mubahe abo bantu bafite ama studio, abafite ama event runaka, mutangire mu bahamagare mu bakazi. Turi kumwe, ushakeneye umwe bigendanye naho uri, ubwo wamuvandimwe kabari ari Muhanga, ubwo ari Muhanga, abuvandimwe w'Irugarika, ubabwira umuvandimwe Rugarika mu karere ka Kamonyi mu ntara y'Amajyepfo. Ufite ubukwe, ufite ibirori, ufite anniversaire, mutubaza aba nimero yabo turaba baza babakoreye, kandi turabizi ko product yabo ewana ni mudaki nziza cyane. So hanyuma rero munyemerere tugane ku musozo. Mu bintu mbigisha buri harimo no kwamamaza kugira ngo dukorere iki? Amafaranga. Mukoresha amarangi meza cyane ya Beta Paint, hanyuma tombora igendanye na Beta Paint, muzajye mudukurikira kuri wa gatandatu. Bazanire ji yasa nayo mu gakombe, tubazanire ku gafaranga twahawe n'abafatanyabikorwa, ariko tubafashe gusoza umwaka neza. 2026 ni umwaka wo gukira. 2026 ni umwaka wo guhitamo ubukire kurusha uko uhitamo ubukene. Ariko nuhitamo ubukene rwose inkweto irahengama, urarinda upfa ukeneye. 2026 rero twe twiyemeje ko tugomba gufasha abantu kugera ku rwego rw'iterambere. Abakeneye kwiga mu kigo Umuhuza muraduhamagara kuri 07 88 79 21 87 0788 79 21 turatangira amasomo kuri uyu wa mbere. Abari tayari rero mumpamagare, munyandikire ubutumwa kuri WhatsApp, iyo nimero mbahaye ni yanjye, munyandikire ubutumwa mbahe babyeyi, ubundi kuwa mbere dukomeze n'amasomo. Abashefu mwakoze cyane kandi Imana barinde. Hanyuma ndabifuriza ubukire mwakoreye, apana bwa bundi mutekereze ko muzatombora, ni ubukire mwakoreye. Imana barinde. Ciao. Umuvandimwe Yves yakoze cyane, mwamubonye umujene. Buriya Yves nawe yize nk'ibi byanyu, niwe wadufashe mu buhanga bw'ibyuma kugira ngo ikiganiro kibashe kugenda neza.
mwese Imana ikomeze barinde. Hasta la vista.